Alors, amakuru yanyu muraho murakomeye nizere ko mumeze neza nk'uko bisanzwe ndi Chantal Hakiza mama w'abana batatu ndi marié amaze imyaka 14 nubatse ntuye muri Amerika muri leta ya Georgia 30 niho Imana indindengera umuryango wanjye uyu mwanya numvishe nshaka kugana n'aba bantu kubera ko message ndi kubona ni nyinshi cyane zerekeye icyo kintu ariko hariho ntuze video iri special ngiye kubakorera ndashaka kugana n'abadamu bubatse bari muri kino kintu nkubwire system ngomba gukoresha hari abantu bambwira ibintu byinshi cyane bitandukanye nkumva yuko abantu bari kubayobya cyane bababeshya byinshi ugasanga umugabo wawe ni umugabo w'indaya ukunda abagore aryamana n'uyu atareba uwo arigomba kuryamana nawe ugasanga umugabo ni wa mugabo utaguhereza ijambo mu rugo ni wa mugabo udashobora kuba wavuga mu rugo ni wa mugabo ahora kuburabuza igihe cyose yushatse kugira ngo ufashe abiwanyu yushatse kugira ngo bimke ikintu cyose ushatse akubwira oya ntacyo ugomba gukora we ntago wemerewe iki ngiki we ntago wemerewe iki ngiki mimke agahora akuburabuza nkaho utari umwana w'umuntu ukaba muri urugo rugo ubabaye cyane hari abagore benshi baruhugwa no kujya muri dushe gusa amazi akabamanukaho kubwo agahinda bafite kenshi cyane kugira ngo gashire hari haba abadamu bari gupfa benshi cyane bishwe na attack kubera ko ibintu byo mu rugo ariko reka mbabwire ikintu nge mbafite ikintu kiri buze ku kizabaruhura kandi mubyizere ibindi bingiye kubabwira wa mugore ukunda muri uyu mwanya uri muri situation ufite umugabo umeze gutyo ibyo byose nagiye nkubwira abangaba kubwira ngo nugende ngo wapfume ngo mapfungo zaguhereza imiti no barakubeshya nta mpfume utanga umuti w'urukundo ninde babwiye ko batanga umuti w'urukundo reka nkubwire ikintu wa mugore we mwijuru hari imana kandi imana irumva ni imana yazanye aba counselor nkatwe tuza kwigisha kugira ngo tubashobore kuba twabafasha shaka umuntu ushobora kuba waganiriza hanyuma inikirushijeho mu gihe wumva utashoboye kuba wakwisanzura kugira ngo ujye kuganiriza umukansero kugira ngo uze kuganiriza abantu nkatwe nta kibazo egera imana irashoboye muri byose sengera umugabo wawe fata umunsi umwe mu cyumweru uvuge ati uyu munsi nkuhaye umugabo wanjye ngiye kumugira ku mavi uhamagara imana mu byukuri uzayihamagara n'ukwezi gushira amezi birashire ariko imana izumva izagera guhindura umugabo solution ntagari gutandukana solution ntagari kujya gushakisha imiti imana ikomeze kuba umugisha.